Ibihe byiza kuri wowe ukurikiye Imbaduko TV. Tunagushimira byimazeyo wowe wamaze gukanda subscribe. Tukubwira ko nawe utarabikora aka ariko kanya. Tukwifurije rero kugira amahoro y'Imana. Uyu munsi ntibisanzwe twabateguriye ibimenyetso 15 bizakwereka ko uwo wihebeye nawe agukunda. Nta wundi rero wa wundi wihebeye ariko ukaba utarabimubwira. Uwo nguwo bakunda kwita crush mu ndimi z'amahanga. Ese waba uhora wibaza niba ugukunda ariko ukaba utarabimubwira nawe yaba agukunda? Ese ujya wibaza niba ibikorwa gukorera bifite ubusobanuro cyangwa ubiha ubusobanuro burenze gusa? Mu rwego rwo guhagarika amakimbirane wifitemo, ukamenya niba wahagarikiraho ibyiyumviro umugiraho, Imbaduko TV yaguteguriye ibimenyetso 15 bizakwereka ko umukobwa cyangwa se umuhungu wihebeye ariko ukaba utarabimubwira nawe yaba agukunda. Icyo usabwa ni ukuzumva neza, ukazisesengurira, maze ukamenya imyitwarire y'ukunda, ugafata umwanzuro wa kigabo. Njye ndi Jean-Claude Mbarushimana, iyi ni Imbaduko TV. Icyo usabwa ni ugukanda subscribe, maze ukajya ubona ibiganiro byose tugutegurira. Ibyo ntarabona nabisanze aho ntaragera. Reka tugaruke ku mwanya wa mbere. Ku mwanya wa mbere hanga turasanga kukwitegereza. Iki ni kimwe mu bimenyetso simusiga cy'uko umukobwa cyangwa umuhungu ukunda nawe akwiyumvamo. Niba waramubonye kwitegereza rimwe cyangwa kabiri, komeza ugenzure niba abikora kenshi. Nubona akomeje kujya kwitegereza, uzamenye ko nawe agukunda. Ku mwanya wa kabiri turasanga kukohereza message cyangwa ubutumwa burebure, cyangwa akagusubiza mu buryo burambuye abinyujije muri message. Niba waragize amahirwe yo kujya wohererezanya message n'ugukunda kuri telefone cyangwa ku mbuga nkoranyambaga, tangira kugenzura indeshyo y'ubutumwa akoherereza. Nubona akoherereza ibisubizo birebire no ku bibazo byasubizwa na yego cyangwa oya, uzamenye ko yifuza ko ibiganiro byanyu bikomeza. Ku mwanya wa gatatu turahasanga gushishikarira kukumenyaho byinshi. Mu bucuti busanzwe cyangwa umubano usanzwe, umuntu ntabwo aba yifuza cyane kukumenya birenze ku buryo yakubaza agasimba ukunda niba ari imbwa cyangwa injangwe, ngo agere naho ashishikazwa no kumenya ibara ukunda. Niba umuhungu cyangwa umukobwa ukunda akomeje kukubaza utubazo nk'utwo, ni ukuvuga ko ari gukora ubushakashatsi ku buzima bwawe. Aha ngaha naho rero bishobora kubera ikimenyetso cy'uko ukunda nawe yaba agukunda. Ku mwanya wa kane turahasanga kumenya amakuru yawe menshi kandi utarigeze uyamubwira. Niba umukobwa cyangwa umuhungu ukunda ariko ukaba utarabimubwira, azi itariki wavukiyeho cyangwa irindi zina ryawe kandi utarigeze urimubwira, bivuze ko ari kugukoraho ubushakashatsi. Muri make bisobanuye ko akwiyumvamo kandi ni ikimenyetso cyiza. Aha ngaha rero nawe ushobora kubibona ugatangira gutera intambwe yo kumubwira ko umukunda ntukomeze kugira ubwoba. Ku mwanya wa gatanu turahasanga kwita ku tuntu twawe dutoya. Niba umuhungu cyangwa umukobwa ukunda ashishikajwe no kumenya ibintu byose kuri wowe, ni ikimenyetso cy'uko akwitegereza cyane kugira ngo amenye ibyiyumviro byawe byose. Urugero aha ngaha twaguha, ashobora kubona nk'inkovu ku kuboko kwawe akakubaza uburyo wayigize, cyangwa agakunda kuvuga ku buryo wandika. Twavuga nk'umukono, ukaba wigana n'umukobwa cyangwa se umuhungu mu ishuri umukunda, akajya ahora yitegereza ku nyandiko yawe, akaba yakubwira ko ushobora kuvamo umuganga mwiza cyangwa se umunyamabanga mwiza. Aha ngaha rero niba ibi bimenyetso ubibona, tangira urugendo umwiyegereze umubwire ko umukunda. Ku mwanya wa gatandatu turahasanga kugushimagiza cyane, yewe no kutuntu duto. Niba rero umukobwa cyangwa umuhungu ukunda agushimira ndetse akanagusingiza ku bintu byose ataretse n'utuntu duto cyane, bishobora kuba ikimenyetso, gusa ukamenya niba atari ko yaba bigirira n'abandi bose. Gusa umuntu ugukunda agushimira ibintu byinshi birimo nk'uburyo wiyogoshesha, kuba ukunda kuzinduka cyangwa ukuntu wambara. Ku mwanya wa karindwi turahasanga guhora ashaka kugufasha.
Umuntu uhora ashaka kuguha ubufasha muri buri kimwe aba ashobora kuba agukunda. Niba rero ukunda aguha ubufasha igihe cyose ubukeneye, menya ko ashobora kuba ari yo mahirwe ye yo kukwereka ko akwitaho. Ku mwanya wa munani turahasanga kwihanganira kugirana ibiganiro birebire nawe. Ugomba kwibaza niba umukobwa cyangwa umuhungu ukunda yiyemeza kugirana nawe ibiganiro birebire. Mu by'ukuri nta mpamvu yo kumara amasaha uganira ibiganiro byo kuganza amasaha n'umuntu mudahuje igitsina kandi ari inshuti yawe isanzwe. Ubundi kuva ku minota 15 kugeza kuri 30 irahagije. Naho rero iyo byabaye isaha amasaha abiri cyangwa mukamara igihe kirekire mwicaranye ku gatebe k'urubaho muganira utuntu tudashinga ku izuba kandi mwahahuriye mutabiteguye, ujye umenya ko harimo akantu. Ku mwanya wa 9 turahasanga kukubaza byinshi byerekeye ibikuranga. Iyo umuntu agusabye nimero yawe kugira ngo akugire inshuti kuri Facebook cyangwa ngo agukurikire kuri Instagram, ntibihagije ngo uwo muntu aba agukunda. Gusa niba ari umuntu musanzwe muziranye bisanzwe akabikora nyuma, bishobora kuba ari urukundo. Ku nshuti nshya ho ni ibisanzwe, naho ku nshuti musanganywe si ibyo kwirengagiza. Ibi nabyo bishobora kukubera ikimenyetso simusiga cy'uko ugukunda nawe yaba yarakwihebeye. Ku mwanya wa 10 turasanga gusubiza ubutumire bwawe. Iki nacyo gishobora kuba ikimenyetso simusiga k'umukobwa cyangwa umuhungu ukunda nawe yaba gukunda. Ushobora kumutumira kuza mu muryango w'abakorerabushake bigisha abaturage imibereho y'igihugu. Ahangaha ashobora kuguhakanira. Wamuhamagara ngo musangire amafunguro ya nimugoroba kugira ngo mubonereho no kuganira ku bushabitsi, agahita yemera kabone nubwo yaba adasanzwe akunda ubushabitsi. Ahangaha rero impamvu aba yemeye nk'uko nyine aba yifuza kuganira nawe atitaye ku byo muri buganire, kuko abazi neza ko bishobora kugusha kuri cya cyifuzo cye. Ku mwanya wa 11 turasanga kugusangiza amabanga ye. Niba umukobwa cyangwa umuhungu ukunda agusangiza amabanga ye ntacyo yishisha, gishobora kuba ikimenyetso cy'uko agukunda. Iyo abikoze kandi mutari inshuti zisanzwe best friends, ibi bivuze ko ashaka kugufungurira umutima we akakubwira ubuzima bwe bwose. Icyo aba ashaka ni uko ubyemera kandi ukamwereka kuri uwo kwizerwa. Ku mwanya wa 12 turahasanga kuboneka ahantu hose azi kuri bugere. Iyo ukunda umuntu ushobora gukoresha imbaraga zose kugira ngo umukurure. Uko bikumereya rero ni nako bimera ku muntu ugukunda. Niba umuhungu cyangwa umukobwa ukunda, ahantu hose amenye kuri bugere, akora uko ashoboye nawe akahaboneka, abagira ngo akomeza kubone, bityo nawe umubone bigukurure. Ku mwanya wa 13 guhora ashakisha uburyo aba hafi yawe. Niba uvumbuye ko umukobwa cyangwa umuhungu ukunda, niyo waba utabishyizemo ubushake wisanga mwicaranye cyangwa se muri mu itsinda rimwe, birashoboka ko yaba ari amahirwe cyangwa se akaba ari we wabiharaniye. Genzura imyitwarire agira igihe muri kumwe. Yaba se akunda kunyura imbere yawe cyangwa kugira uruhande rw'umuntu ukwegereye? Ntabwo biba kubw'impanuka. Ibi ngibi ni ibintu aba yateguye kuko nawe afite ukuntu akwiyumvamo. Ku mwanya wa 14 turahasanga kubura uko yifata, kugira ubwoba cyangwa gukabya igihe uhari. Ese wowe witwara ute iyo ukunda hari? Ese urishima cyane? Ese uritwararika cyangwa ukoresha imbaraga z'umurengera? Uko wumva umeze iyo uri imbere y'ukunda, menya ko n'ugukunda ariko amere iyo uhari. Uzabimenya ute? Inshuti zawe gahunda yo kukugenzurira zimenye niba ugukunda ahindura imyitwarire igihe azi neza ko uhari cyangwa se azi neza ko urimo kumwitegereza. Ku mwanya wa 15 ari nawo wa nyuma muri ibi ngibi twabateguriye, ni uguhindura imyitwarire igihe akubonanye n'undi mudahuje igitsina. Ese ukunda yitwara ate iyo abonye ugendana n'undi muganira mwahuje urugwiro? Niba buri uko bibaye ahinduka, menya ko ari uko agukunda. Ibindi bimenyetso by'uko agufuhira harimo kukurogoya, kubasangaho muri cyangwa kukunyuraho inshuro nyinshi cyangwa se kuva aho hantu ntahagaruke.
Ibi ngibi rero ni ibimenyetso 15 twabateguriye bishobora kukwereka ko uwo ukunda, uwo wihebeye ariko ukaba utari wabimubwira nawe yaba gukunda. Niba rero ufite uwo ukunda kubuteraho akajisho ukabona bihuza n'ibimenyetso 15 twabateguriye, ashobora kubonekamo bimwe cyangwa se byose ukabona arabifite, bishobora kugutinyura noneho ukamwegera ukamubwira ko nawe umukunda, ukagenda nyine wizeye neza ko igisubizo gishobora kuza ari icyanyacyo. Turabashimira mwebwe mwarimukurikiye Imbaduko TV, twongera kubasaba gukanda subscribe.